Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bimeze bite rero? Ibi ni ibiki seka? Ariko ubundi reka tubanza tukugirire gutya. Siko gahunda zimeze. Niko gahunda z'umunsi zimeze. Sibyo? Nyinawambogo bimeze bite? Ngo nawe ririmba ngo happy birthday Nyinawambogo twagiye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nyinawambogo to you. Nizere ko gahunda zimeze neza kandi nizere ko ubuzima bwanyu bukomeje kugenda neza. Nizere ko Uwiteka Imana ikomeje kubarinda kandi ubuzima bumeze neza. Sasa ndi kumwe na Maître Nzovu, ndi kumwe na Fisi. Murabona ikintu batereye mu ntoki ubwo namwe murabyumva ni igiki tugiye gukora, ninde tugiye kureba. Maître Nzovu yambwiye ati Emi uri umusaza ngwino nguhamagare tugira ahantu hamwe tugenda gutya dutungura umuntu umeze gutya na gutya duherukana imyaka myinshi nanjye uwo muntu sindamenye uwo ari we ariko amatsiko araza kubica cyane cyane. Iyi ni yawe TV ngewe ndi Emi nyawe ndabizi mwari twari dukomoranye mwari mukombe no kubona isura yanjye. Mumeze mute Fi? Gahunda zimeze gute? Ibintu ni fresh. Meze neza cyane. Fresh. Byatanda ndashima Imana. Ko mbona uri guseka? Ndi guseka kubera ko tugiye gutungura umuvandimwe. Nzovu. Heme wo kuri Yahoo TV maje kugushimira kuko twese duhuriye hangaha uradutungura ariko turi mu bintu by'ibyishimo. Ndi kubona umuvandimwe wanjye Fisi Fisi natwakanaga kera ariko nka mbere yuko iki gihe kigera Fisi nawe ni nk'umuntu nawe umaze kuba mukuru twaricaye arambwira iti Nzovu waretse tukazajya kureba umuvandimwe wacu bita Nyinawambogo ko tumaze iminsi tutaza hano yaburiye nimba yaraburiye muri parike. Nyinawambogo rega bura nimbogo iba muri parike hase wowe sukabaye nanjye ariko nubwo nanjye mba muri parike ndi Inzovu nyine ariko njye hagiye mva muri pariki ukaza gusura abantu nkaza mu bantu gahunda ni kwako ntugasaza ibyiza biri imbere. Ndashaka rero gupfundura ngo ndebere kansabe cameraman wanjye yigire hano gutya ndebe ikintu kirimo gahunda zimeze gute. Ni kwako no kubwira abantu ngo nyarukira kuri yawe TV ukande subscribe ubundi gahunda zibashe kugenda neza. Reka mbanze ndebe umuntu urimo hano ninde aka kantu gakoze gute. Ni akantu kaza cyane ni akantu ko gutegurira umuntu wacu wari inshuti yacu umukunzi wacu Nyinawambogo ubundi abenshi bajyaga bamunyitira ngo ni umugore wanjye sibyo ariko ari umugore w'akanyombya ariko ari umuvandimwe wanjye njye nk'umufata nka nyirasenge w'abana banjye niyo mpamvu niyambaje Fisi ngo tujye gusura Nyinawambogo. Reka noneho nibyo niko gahunda zimeze. Iyi ni yawe TV nyarukira ujye kurimenya n'ibitivu kandi subscribe ubundi gahunda zibashe kugenda neza. Ngewe ndi Emi Brua reka tugende kureba Nyinawambogo. Ese ubu ngubu nimutuma nkubita Oya nta kintu gutwara. Twagiye noneho. Nzovu no mwana mwiza. Bamwita Nzovu kiyo keke mbona mwenda kureshya. Oya urabona ntabwo iyo ugiye gutegurira umuvandimwe cyangwa nyirasenge w'abana banjye sibyo ntabwo twebwe ntabwo tureshya n'iyi keke sibyo iyi keke ubwo nawe waba udusuzwe iyi keke turayisumba sibyo byagufasha igihe kingana gute guterera uno musozi nabirenze urumva nazanye n'ivatiri yanjye iri haruguru. Ivatiri y'inkoni reka rero iyi mace mbanze nyogeze. Iyi mace ni u Rwanda na Cameroon na Zanzibar. Nzovu turahageze sibyo uvuge gahoro atakumva sibyo. Ngewe nje gutungura umuvandimwe wanjye ariwe bita Nyinawambogo ngiye namwita nkaho ari nyirasenge w'abana banjye kuko turareshya sibyo twari tumaranye nk'imyaka igera muri 4 naramubuze numvaga yuko yitwa Nyinawambogo numvaga ko barushimusi bashobora kuba baramushimuse baramushimuse ariko nkanjye Nzovu nkaba nkiriho ariko ngiye nagerageje kugera mu bantu sibyo niyo mpamvu yuko nyimara kumenya aho Nyinawambogo ari niyo mpamvu njya mutungure nje kumusura. Yes tugeze rero iwabo wa Nyinawambogo icyo ngusaba nyarukira kuri yawe TV ubundi gahunda zibashe kugenda neza uze kureba ibintu byose uko bimeze. Reka rero mbafungurire gahoro gahoro Fisi wowe cana
ikibiriti ducane kuri kano kantu ubundi gahunda zigende neza ubundi twinjirane turebe kono gahunda zimeze fisi nizera ko ibintu byose ari fresh ni neza nari kabisa yes twagiye aka gakeke kanditseho ngo happy birthday Nyinawambogo sibundi narindi zinagira Nyinawambogo usibyo Nyinawambogo ni izina bamwise akiri muri parike y'ibirunga sibyo Nyinawambogo yes twagiye karazima twagiye happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you bimeze bite rero ibi ni ibiki seka ariko ubundi reka tubanza tukugirire gutya siko gahunda zimeze niko gahunda z'umunsi zimeze sibyo Nyinawambo bimeze bite umeze neza meze neza pe ndatunguwe n'ukuri ese ibi ni ibiki we umeze neza meze neza ariko giye usungu abantu baje gusya bataneguje batize gukomana njye n'ukuri ibi birantunguye pe mbega ibintu harashize igihe kingana gute utabonana na Nzovu cyarakize igihe kinini ariko reka ngenda nicara hano kwanze ngende nawe wicara hano tube bimeze bite sha ibintu nyine bimeze neza ariko njyewe ngo ndabona bantunguye ugize imyaka ingahe njyewe sha ungize imyaka 41 yose ni yawe ni yanjye ariko rero mfite ikibazo Nzovu nahagarare hano nawe kugira ngo tubashe kuganira Nzovu ibi bintu rero mwabitekereje gute hagarara hano icara hano ibi bintu mwabitekereje gute uko twabitekeranyije uyu ni Nyinawambogo nyine muhe keke yewe sibyo akira ibyo twakuzaniye buna nka Nyinawambogo njyewe narabitekereje numva ko hari ibyo bita kuko Nyinawambogo urabona ni umuntu mukuru numvaga ko bashobora kuba baramushimuse bamuvanye muri pariki ariko njye ndishimye kubona yaraje mu bantu bakamumenyera sibyo namusuhuje wamuhaye n'akabizo njyewe rero buriya Mudahigwa Emmanuel Fisi ni umuntu urebera kure namaze gukura ntabwo akiri umwana twiye kwicara ahantu hamwe sibyo arambwira iti Nzovu ariko Nyinawambogo muherukana namwe Fisi ntabwo duherukana waretse se tukazamutungura tukazajya kumusura tukamuhiga tukamenya aho aherereye ubuzima bwacu bugakomeza Fisi nahise mukora mu ntoki nturakoze petit frère nubwo ariko sinkwise umwana ariko nawe umaze gukura Fisi niwe muntu arimo kugenda areba kure arimo kureba ejo hazaza ati nshobora kuzakugezaho Nyinawambogo ari tukamutungura bitewe yuko ari umuvandimwe wacu turaguteka icyuki cyacu dukoreshe gato sibyo yego ahubwo iyi gato yavuye muri otamukeke iyi gato twayikoreye ahantu bita muri otamukeke sibyo niyo mpamvu bakora gato neza bakoze gato iberanye n'umusore bita Nyinawambogo niyo mpamvu otamukeke n'abandi bose nshaka kuranga bakora ubukwe batungura abo badaherukana abana bakwiza imyaka mbarangiye muri otamukeke sibyo otamukeke n'ahantu haba gato nziza nizo naharangiwe na Mudahigwa Emmanuel nawe ngo hari mushiki wa kwije imyaka ya anniversaire 100 sibyo hambwite Nzovu kugira ngo tuzatungure Nyinawambogo katuzamushakire gato tuzavana muri otamukeke yes Nyinawambogo ubyakira ute sasa byakire neza cyane rwose ngiye ukuntu bantunguye birandenze pe sinabona ukuntu nabivuga reka noneho ngufashe uhita ukubitamo ka kantu ya rap ubu se ngubana n'umuraperi twagiye kuri ya rap mbaze njye Nyinawambogo njye mana ya njye ngunda bemera cyane gahunda ni kwa kundi Fisi umeze neza ndashima Nyagasani Nyinawambogo wamubonye nari mukumbe byatari Nyinawambogo wanjye Nyinawambogo wawe mwari mumeze neza ariko cyane turashima Nyagasani kubuse none usanze ameze neza wowe urabyakira gute umeze ute biranshimishije cyane ntago wakumva uburyo nabivugamo urumva kuko
kuba mubonye byonyine nkasanga ari muzima ameze neza nta kibazo afite ni ukuri biranshimishe biranyuze. mwaherukanaga ryari? Twaherukanaga mu minsi yashize turi gutegura proje yo gukina filimi. Ubwo rero byanze bikunze iyo filimi iri hafi gusohoka ariko tumeze neza turashima Imana. Ndashima Imana yuko ameze neza ari muzima nta kibazo afite. Hanyuma iyo filimi nayo iri mu nzira. Yes rero nubuse nanjye muranyishyura ndavuga ngo nanjye kuri yayo muranyishyura kuba mwamamagaye mukambwira ati reka tujyane gutungura umuntu kuko nanjye numvaga ntamuherutse. Nyinawambogo ubuzima bwari bumeze gute noneho nyuma yo kuva muri covid ugize anniversaire baragutunguye bwari bumeze bute? Urumva feelings zawe zimeze gute zo kongera kubona uyu muvandimwe abavandimwe? Ubuzima bwa mbere bwari bumeze nabi ariko kuva nongeye kubona abavandimwe bwahindutse rwose bumeze noneho n'ukuntu banantunguye birarenze. Urabona n'abafana ngaba rwose nababonye abafana ngaba no hejuru y'inzu abafana barahari benshi. Yes baje kwitabira ikirori cyawe. Baje kwitabira ikirori cyanjye rwose abafana rwose nababonye. Nzovu we wari umeze ute? Imvi zabaye imvi urateganya iki noneho? Urakoze ndateganya gukora cyane ari ubwo reka nibaze bwo kabazo Nyinawambogo kamatsiko. Nyinawambogo n'undi duherukana kera cyane ari nabwo nababwiye naketse ko ashaka ko yaracitse pariki sivyo akaza mu bantu duherukana icyo gihe akora akazi ko mu rugo kwa Nyirakimonyo. Ese Nyinawambogo reka nkwibaze ko tugutunguye ariko tugutunguye tutazi aho uri none dusanzwe woza amasafuriya n'amasahane sivyo n'ibimamiro. Nyambo uracyakora akazi ko mu rugo cyangwa washatse umugabo? Nibyo nshaka kumenya. Shana renye kora akazi ko mu rugo bose ntabwo ngiye ndatunguwe pe. Ariko rero ko muri ariko Nzovu hari makano. Reka ngufashe ubundi unanasuhuze Nzovu wigeze unanamusuhuza? Twahanye n'akabiza ariko bajya ngo twongera doberanisha betesha duherukana kira sheri. Ariko so bari we nawe ninde usumbundi? Nyinawambogo ndamusumba. Ndamusumba. Asubundi kukimutisunganya. Bavuga ngo ibisa birasabirana. Nese ubundi twakwisungana wakwisungana na mushiki wanjye nakubwiye ko ari nyirasenge w'abana banjye. Twadukoza amahano. Mwaba bukoza amahano. Cyakoza shawozo ubwenge. Reka wowe uri kumva gahunda mutungo umuvandimwe byagufasha igihe kingana iki cyo kugira ngo ibi bintu ubijyemo neza? Urakoze. Byamfashe igihe kinini kuko byamfashe iminsi myinshi mbanza kubitekerezaho njya kubibwira Nzovu arambwira ati ibintu ni sawa tubikore. Hanyuma mujyana nyine aho twakoreye ino kato twagiye gukoreshereza ino kato badukorera kato hanyuma turangije turabishyura. Tumaze kubishyura hanyuma turatuvuga tuti tugomba gutungura umuvandimwe tukamukorera anniversaire. Hanyuma tuguhamagara wowe Emi uhita udufasha uko twashaka twebwe n'ibintu byacu bijyana no hanze. Nyinawambogo bakanamubona nawe bamaze n'iminsi batamubona usibye ko ngiye kumubazanira muri filimi yitwa Kabashengure series. Yes rero tugana nese ubu turagenda iyi keke tutayiriyeho. Aha tugomba kuyiryaho da. Kwanze kutwita ese mabuja wawe asiga gukingira? Sha mabuja wanjye rero sinzi ahantu yagannye ariko sinzi yagetseho. Nzovu sagiye he mwoka byaramo? Nzovu agiye dore ngo waraje. Akira reka ubwo ndabona wari ugiye kuzana noneho nese nta nubwo twinjiramo ntacyo nimushyiraho. Ibyo nenge kuzana icyuma cyo gukatiye gato. Ndabizi se nyine se genda uhagarare hariya genda uhagarareho hariya. Nese kuki baba urabona handitseho ngo iki? Ngewe uko mbona handitse wowe mbajije Nyinawambogo handitseho ngo iki? Handitseho ngo iki? Churukura handitseho Nyinawambogo churukura. Yereka nchurukura. Reka bisome si yize se. Yereka nchurukura byari bigize. Handitseho ngo iki? Handitseho ngo iki? Uzwa handitseho ngo iki? Nyinawambogo koko. Hano hejuru habanza h'icyongereza handitseho ngo iki? Ushobora dakogorera sitoro. Sitoro primus aho. Handitseho ngo iki? Happy day. Happy day.
henda bisubiramo inshuro zingahe ongera rimwe happy day handitseho ngo happy birthday subiramo ni happy birthday Nyinawambogo yes ngo noneho mukora ibyo mugiye gukora ubundi gahunda dukomeze twigendere sibyo hako munaririmba icyuma ninde ese na anniversaire yakwije imyaka se yakwije imyaka ine tumubuze akoze ko ari byo koko ariko ntabwo ari y'amavuko yawe aho noneho uskuru mugiye kubigenza sibyo noneho bagiye mugiye kugakata neza mufashanye nk'inshuti zanyu ubundi twigendere sibyo tugakate neza mugakate neza se nagufasha fasha tugakatane we na Nzovu we na Nzovu harahi manu icyuma iyi mace nyogeze se nyogeze ngwino nkubaze Nyinawambogo uramuzi ntago muzi ntago muzi uzinde metere uzinde metere uba mwita nde metere Nzovu metere nde metere Nzovu metere Nzovu mwamubonye Igo reka kubera icyo uri hano naje kumureba ko yaye nabonye akina filime Igo niko waje kumureba yes rero nizere ko gahunda zimeze neza Nzovu nizere ko noneho mwishimye ibyo mwansabye bigenze neza ubu noneho ndumva twakwitahira harabura kurya nyine ino kato ako se nta nicyo kunywa mwana icyo kunywa se abatumiwe nyine barakirwa mu kanya ariko bakati no kato nyine tuyikenyerereho muhe no kubana tuye no kubana abana rero murumva mushaka no kubana baje kutureba nk'abasitari nabo tubahe birireho yes rero icyo gikorwa ni mu gikore reka nshimire buri muntu wese reka nshimire abanyarwanda muri rusange umuntu wese ukurikirana yawe TV metere Nzovu keka kabara yikase neza agiye guha abafana sibyo Nzovu iyi match yogeze ubwo twazaga gusura Nyinawambogo turagira ngo n'abana bishime tujye kubakubita gato barye banezerwe ndashimira Imana ko nari mfite ubwo ko Nyinawambogo ashobora kuba yacitse pariki ariko ngiye musanze mu bantu namubaje se Nyinawambogo aracyakora akazi ko mu Rwanda ati aracyagakora ariko Nyinawambogo tuzagakora kumusura Nyinawambogo nkuko ari umukozi mwiza ukiri iwanjye uzakomeze uba umukozi mwiza sibyo okay dore baramuhaye nawe iryo ugenda iryo harahiye yes rero mwakoze kubana nanjye reka aba bantu bahereze kubana nawe urashaka kurya kuri keke bro umusaza no kwitabira ibirori da ntago tuvuva reka numva aba bantu mwo hano ninde muntu uri mufana ewana umusaza metere Nzovu yaradukoreye pe gahunda ni neza ni wane fo iyi rero ni yawe TV mu baturage ngewe ndi Emi uyu mujama reka mubaze ikibazo cy'amatsiko warukumbuye kubona nde muri bano bantu bose kabisa Nyinawambogo nari mukombero byatari kabisa Nyinawambogo ngwino hano Nyinawambogo haguruka ngwino ngaho noneho Nyinawambogo mu bafana siko bimeze Nyinawambogo reba hari oya reba wamubonye Nyinawambogo reba umufana muheceze kufite isoni se nta soni ufite waryohewe yes rero bro ni iki wabwira Nyinawambogo ku isabukuru ye icyo namubwira kabisa arakunzwe byatari n'abafana ntagero ngeri yerekaze twaramubuze byatari joyeux anniversaire gahunda ni kwa kundi rwose nde n'abafana rwose abana niba bahena gato birireho nta kibazo ngaho noneho reka nanjye mbafashe sibyo kugira ngo nese abana bakarabye ntago bakarabye mwuka byarama yes rero reka mbashimire kandi nizera buri muntu wese wabashe kubana natwe ndagusaba gukora subscribe kuri yawe TV wokabyarawe nawe ushobora kuba ufite umuntu ukeneye gukora ikintu kambwira ati Emi ngwino undebe hamagara kuri 0782322222 ubundi gahunda zibashe kugenda neza iyi ni yawe TV ngewe ndi Emi peace and love kubafana bose siko bimeze niko bimeze no ndashaka nuza aririmbe ngo happy birthday to me wowe happy birthday to you
Happy birthday to me. Happy birthday to me. Nyinawambogo. Happy birthday to me. Yes, rero mwakoze. Imana ibaho umugisha. Nyarukira kuri Instagram yanjye unfollowing, nitwa Emi Nyawe. Ujye kuri Instagram ya Yawe TV udufollowing, naho ni Yawe TV. Imana ibaho umugisha. Peace and love. Turi kumwe bro, bimeze neza? Ni fresh kabisa. Nari papa. Ngo witwa fa? Nta kibazo. Ngo witwa General? Afande Mr. Felicien. Ngo nawe ririmba ngo happy birthday Nyinawambogo twagiye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nyinawambogo to you.